Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese. Ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Mani imbaraga, imbaraga, mani imbaraga, imbaraga z'Imana we, imbaraga, imbaraga, mani imbaraga, mani imbaraga, imbaraga, mani imbaraga, mani imbaraga, imbaraga z'Imana we, uyu mwanya we, aya masaha we, uyu munsi we, mani imbaraga, imbaraga z'Imana we, mu bagusenga we, aka kanya we, mu mitima yacu we, mu buzima bwacu we, mu mibiri yacu we, mu mwuka wacu we, imbaraga z'Imana we, imbaraga mani imbaraga, mani imbaraga, dusukire imbaraga, Mana dusukire, dusukire imbaraga, imbaraga z'Imana we, mu bagukorera, mu murimo wawe Mana, iki gitondo Mana we, imbaraga, imbaraga z'Imana we, imbaraga, haleluya, imbaraga z'Imana we, imbaraga, imbaraga z'Imana we, nizitwuzure, nizidukoreremo, imbaraga, nizitwuzure, nizidukoreremo, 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 tuneshe ibyaha we, nizidukoreremo, tugende uko Imana ishaka, nizidukoreremo, dukore ibyo Imana ishaka we, yo Mana imbaraga, imbaraga z'Imana we, Mana imbaraga, imbaraga z'Imana we, Mana imbaraga, imbaraga z'Imana we, imbaraga, amen, haleluya. Mwaramutse ningo imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana nizo. Reka dusome ijambo ry'Imana, nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose, nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Icyubahiro kibe icyayo mu itorero no muri Kristo Yesu kugeza iteka ryose ry'ibihe bidashira. Amen. Umwami ahimbazwe, umwami ashimwe. Nuko ibasha gukora cyane, ni Imana yacu ibasha gukora cyane ibiruta ibyo dusaba. Reka dusabe muri uyu munsi, ugira ibyo usabye Imana, komeza usabe Imana, gira ibyo uhendahendeyeho Imana, yinginge, tega ibiganza, bwira Imana ngo Mana uri data, uri papa. Papa aratwumva, papa kandi yiteguye kuduha ibyo twamusabye muri uku kwezi ko gusaba no gushima, ngo ndetse n'ibyo twibwira byose nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Imana ibasha gukora cyane ibiruta ibyo twusaba, ibyo twarabibonye. Ni Imana ikora igakora n'ibyo tutayisabye. Icyubahiro kibi cyayo, reka tuvuge ngo mugire iki gitondo Mana, icyubahiro kibi cyawe hafi na kure, kibi cyayo mu itorero no muri Kristo Yesu. Icyubahiro kibi cy'Imana mu buzima bwacu, icyubahiro kibi cy'Imana mu miryango yacu, icyubahiro kibi cy'Imana aho dusengera, icyubahiro kibi cy'Imana mu mago yacu, icyubahiro kibi cy'Imana mu bana bacu, icyubahiro kibi cy'Imana tugenda, icyubahiro kibi cy'Imana duhagaze, icyubahiro kibi cy'Imana muri Kristo Yesu twamenye, icyubahiro kibi cy'Imana iteka ryose, ibihe n'ibihe bidashira. Haleluya, haleluya. Mana ubasha gukora cyane, haleluya. Yesu ubasha gukora cyane ibiruta ibyo dusaba. Uyu munsi turagushimira, niwe wowe uduhaye, habwa icyubahiro. Wowe uvuga ngo tubeho tukabaho, ugashyiraho ubuzima, amaboko ariho, ingingo ziriho Mwami, ntacyo twatanze, ni ubuntu, ni ubuntu bukomeye, ni ubuntu Mwami. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndasenze Mwami, ukinga ntagire ukingura, kugira ngo papa ugumye wumve gusenga kwacu. Kandi Mwami wowe ubasha gukora cyane ibiruta ibyo dusaba, ugumye wumve gusaba kw'abera. Iki gitondo buri wese ibyo ashaka kugusaba niwe turindireho igisubizo. Kandi haleluya, we mubyeyi mwiza, we mubyeyi mwiza, haleluya.
niba ab'isi babasha guha abana babo ibyiza, wowe nawe uzaduha ibyo tugusaba. Haleluya. Turagushimiye Mwana, turagushimiye ko imbaraga zawe zikorera muri twe zirushaho gukora Mwami. Imbaraga z'umwuka wera w'Imana zirushaho gukora cyane, imirimo n'ibitangaza zirushaho gukora cyane, hatubone impinduka, zirushaho gukora cyane, wigaragaza, turushaho gukora cyane, twongere tubone Imana bundi bushya, zirushaho gukora cyane, tubone impinduka, zirushaho gukora cyane, ubuzima bwacu bugira icyerekezo, zirushaho gukora cyane, tubone ubutabazi, zirushaho gukora cyane Mwami, turushaho kumenya Imana, zirushaho gukora cyane, turushaho kureka ibyaha, zirushaho gukora cyane, turushaho gucunguza uburyo umwete Kristo ari hafi kugaruka, turushaho Mwami ngo nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo. Haleluya. Hari imbaraga zawe Mwami, hari imbaraga z'umwuka wera zihindura, hari imbaraga z'umwuka wera zubaka ibishya, hari imbaraga z'umwuka wera zishyiraho, hari imbaraga z'umwuka zisenya, hari imbaraga z'umwuka wawe. Haleluya, haleluya. Nyemerera uganze, utegeke byose birakumvira. Uri Kristo ntama w'Imana nzima. Uyu munsi ufate vola na kontrole y'ikintu cyose, kandi wowe ubasha gukora cyane ibiruta ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose, nk'uko imbaraga zawe ziri zidukoreramo. Uganze kuri buri saha yose y'uyu munsi. Icyubahiro kibi cyawe ibihe n'ibihe, izina rye rirushaho kwamamara. Kristo yarazutse ni muzima, natwe turiho. Haleluya, haleluya. Amen. Shalom. Umunsi mwiza. Yesu abishimire kandi yumve no gusenga kwa buri wese.